kambabwira ukuntu Imana irera. Haleluya. Ni Imana igidukura hantu. Yego. Tudafite ubusobanuro. Hari giye twagezeho tubona abo twari twiringiye turababuze. Tubona kwiga turiga tutarya. Hari imitsi twagezeho tukajya ku ishuri ariko n'iryo shuri simbizi ikintu twaryize. Ukaza ukagera mu rugo ugasanga nta gihari ugasubirayo ubugacyo ugasubirayo ukagaruka. Ugasubirayo ukagaruka. Haleluya. Twabonye Imana mwabantu mwe twabonye Imana twambara ibirenge tukagenda. Haleluya. Tukagenda. Mu mugi pana mu cyaro mu mugi wa Butare. Mero Yesu certificate cyangwa se ubu impamya bushobozi bwe kuba approved kwa Yesu nibimenyetso nibitangaza. Ibyakozwe n'intumwa 2:22. Yesaya 8:18 ngo abana banje ngo bariho kugira ngo babere abisirayeli ibimenyetso n'ibitangaza. Aba women bahari kuba ibimenyetso n'ibitangaza. Urubyiruko ruri hano ruhari kuba ibimenyetso n'ibitangaza. Urugo rwawe n'ibimenyetso n'ibitangaza. Twabonye Imana, twabonye Imana ishobora kudufata ikatwimura ikatuzana mu mujyi wa Kigali ikadutuza. Tubona Imana idufata ikomeza kuturindira. Nta kintu cyari gihari cyahese ntacyo iri twimura. Mama ari mu nzu ye. Tubaho tutongera kuzerera. Twarazerereye. Imana ibakura mu ruzerero. Mureke dukomere Imana amashyi cyane cyane. Haleluya. Ndashaka ubwira umuntu umbwirira ngo akira umunezero w'Imana nizo mbaraga zawe. Haleluya. Nizo mbaraga zawe. Nizo mbaraga zawe. Umunezero w'Imana nizo mbaraga zacu. Umunezero w'Imana niko kunesha kwacu. Umunezero w'Imana niko gutera imbere kwacu. Umunezero w'Imana niko kwaguka kwacu. Mwakira umunezero w'Imana. Mugendana umunezero w'Imana. Muzabona benshi bamwe bazagwa iburyo abandi bumoso. Ariko wowe uzakomeza uhagaze. Uzakomeza uhagaze. Ibi ndabibabwira. Niyo mpamvu mushobora kuzumva n'ubuhanuzi buteye ubwoba. Bushobora kuba buvuga ibitari byiza muri 2022. Suko abo bantu bahanuye bazaba bavangiwe. Reka da bamwe bazaba bahanura ukuri. Ariko wowe ntibizakubaho. Vuga ngo amen utugiye ntabwo bizambaho. Bamwe bazaba bahanura ukuri ariko Silas ntabwo ari ibyawe. Silas vuga amen niwe mvuze mu iteraniro cyane. Haleluya. Sira bakumpere mikro sha tuvuge haleluya y'imbaraga muri iteraniro. Ndashaka tuvuge haleluya ikubita abazimu bo kuva mu kwezi kwa mbere kweza mu kwa 12. Mbabarira wegera imbere. Haleluya. Wegera imbere Silas. Ngwino tuvuge haleluya y'imbaraga imbere y'iteraniro. Muratubabarira bene data. Izi haleluya zitubeshejeho. Izi haleluya zitumye tubasha kubyara. Izi ni haleluya zadukuyeho ubugumba. Izi ni haleluya zakuyeho diabete. Mumbabarire nkomeze mvuge. Izi ni haleluya zadukuyeho bamwe bakize kanseri. Izi ni haleluya zigenda zikagera mu mara. Kanseri y'amara igasohoka. Rebro satana mashado. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Reka mbabwira ukuntu Imana irera. Haleluya. Ni Imana igidukura hantu. Yego. Tudafite ubusobanuro. Hari giye twagezeho tubona abo twari twiringiye turababuze. Tubona kwiga turiga tutarya. Hari imitsi twagezeho tukajya ku ishuri ariko n'iryo shuri simbizi ikintu twaryize. Ukaza ukagera mu rugo ugasanga nta gihari ugasubirayo ubugacyo ugasubirayo ukagaruka. Ugasubirayo ukagaruka. Haleluya. Twabonye Imana
mwabantu mwe twabonye imana twambara ibirenge tukagenda haleluya tukagenda mu mugi pana mu cyaro mu mugi wa Butare twabonye imana twabonye imana ishobora kudufata ikatwimura ikatuzana mu mugi wa Kigali ikadutuza tubona imana idufata ikomeza kuturindira muri nta kintu cyari gihari cyahese ntacyo iri twimura mama ari mu nzu ye aho tutongera kuzerera twarazerereye imana ibakura mu ruzerero mvugira haleluya y'imbaraga haleluya ni imana nziza ni imana nziza narize ndarangiza seconde ese murabizi ko ari wirira ya mbere mureke dushime imana haleluya yidi wirira ya mbere hari amafuta imana yashize hano kubwa wirira ya mbere haleluya hari bitangaza biteguye muri riteraniro we fata igitangaza cya utahe amen haleluya fata igitangaza cya utahe haleluya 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 Fatigitanga za chawe. Amen. Utahe. Ega mbanzi kondo ndabugira na young generation. Fatigitanga za chawe. Amen. Utahe. Amen. Utahani bitangaza. Amen. Utahani mbaraga. Amen. Muziko, haleluya. Nasomye neza ibyakozwe n'intumwa kabiri. 22. Ndo ndabigenderamo. Biri mu misokoro. Biri mu maraso yanjye. Ngo Yesu yari approved. Ngo yari yarashimangiwe. Yari yaremejwe. Ngo yari endorsed. Yeswe yari accredité ngo yari nkakuri ushobora kwiga ukiga medicine ariko ukabasha kubyemererwa ntabwo abantu bose bizi Butare bafungura clinique gutya no haleluya ntanuka bize medicine bose bafungura hari ya clinique ngo bikunde hari accreditation hariho ibintu bigomba kuba biri endorsed ariko ngo Yesu Tracy ngo yari endorsed ngo ikintu ngo ikintu mbese nka certificate ya Yesu ngo ni miracle and wonders akwa mwambara uti nibimenyetso nibitangaza bimenyetso nibitangaza nka kuriya uri pharmacist sibyo madame pastor Gosdeni pharmacist nka kuriya wize pharmacy urumva kirya gipapuro cyawe kiguha ubudahangarwa si umuntu wese warota pharmacy wagiye kwitangira ukeneye kufita umuntu muri ako kazi uri licensed kugira ngo iyo pharmacy ikore vuga ngo amin amina rero niko bimeze ntabwo ndi hano nka apotre ndi endorsed ntariyo vuga ngo haleluya haleluya uti approved by God approved by God rebo sendelema approved by God anointed endorsed niyo mpamvu bene data buriya pastor igikuru autorite si jambo umuntu avuze yarivuga mu mbaraga cyo oya hari abantu bari approved niyo bihumekeye gusa imbaraga ziragaragara ala mashiterebo salaba nero Yesu certificate cyangwa se ubu impamya bushobozi bwe kuba approved kwa Yesu nibimenyetso nibitangaza ibyakozwe n'intumwa 22 Yesaya 8:18 ngo abana banje ngo bariho kugira ngo babere abisirayeli ibimenyetso nibitangaza abawimeni bahari kuba ibimenyetso nibitangaza urubyiruko ruri hano ruhari kuba ibimenyetso nibitangaza urugo rwawe nibimenyetso nibitangaza mbabari ubivuge cyane uti ibimenyetso nibitangaza ibimenyetso nibitangaza bango buri kintu cyose kigiye kukuranga nibimenyetso nibitangaza nibimenyetso nibitangaza ntabwo nzi ko babyumvise neza Yesaya 8:18 Hallelujah, here am I. Hallelujah, ndi hano. Naba na banje. Vuguti me, I and my family. Wawe naba na, wawe. Wawe numutware, wawe. Wawe numugore, noble family, women foundation, apostle mignone naba na bebo mumuka. Ngo children whom the Lord has given me. Seba nubabitum vise edi. Abana abantu witeka yagize gute nabana imana yamyihereye ntabwo satani yabapfumfunyura mu biganza by'uwiteka nabana imana yanyihereye ngo we are for signs and wonders in Israel reka mbabwire ugiye kuwikimenyetso n'igitangaza mu Rwanda abantu bihangane
Hallelujah. Hallelujah. Abantu bihangane. Ugiye kuba ikimenyetso. Bigitangaza. Sinzi ko abantu babyumvise. Umva hariho faze twanyuzemo dukoreshwa ibimenyetso. Nibitangaza. Iyo faze ntiyabayeho rata. Trace ntiyabayeho. Ukaririmba abantu bagatabarwa. Ariko ugasanga uracyari kwa kunda hari ibintu wabuze. Uyu mwaka wa 2020 bigiye guhinduka. Twebwe ubwacu turi iki. Babarira ubwire ingwara ngo ndi kimenyetso n'igitangaza. Mbese tugiye kujya mu minsi 21 yo gusenga. Kuva kwa mbere. Oya, Bibiliya ivuga ngo ihindura abamarayika imiyaga. Mu Baheburayo 1:7 ngo ifata angels ikabagira imiyaga abamarayika bagahinduka imiyaga abanyamarayika bari hano nubwo tutabareba kuko baza nk'umuyaga baza nk'iki pastor baza nk'umuyaga nta muntu wabakoraho nkurikije uko Baheburayo 1:7 havuga pastor ngo bari hano nk'imiyaga niyo mpamvu abantu babona watabawe ugakorwaho ukabona uwo mwicaranye ntibiragenda kwa kundi ariko hari ukuntu yakugezeho igisubizo cyawe kije hano hari marayika ukizanye nk'umuyaga ari brosetelebosha ariko ngo abagaragu b'imana vuti batwebwe abagaragu b'imana iduhindura iki ibirimi by'iki by'umuriro hari umuntu wagwaye kansa yari kuri stage ya 4 ndamubwira nti ntaragusengera mba baratwizera ikintu kimwe uremera yuko iriya fizio ntuza iriya ntuza bayitanga iki kimoterapi iriya chimiotherapy urabizi ko chimiotherapy ari umuriro urabizi ko rugutwika urabizi ko babikora nti rero niba imana ivuga ngo turi umuriro kanseri igomba gusha ariko mwavuze ngo amen kanseri igomba kugira gute hari ibintu imana iri gushiririza muri riteraniro hari report hari medical report imana iri gusenya nonaha hari umuriro w'imana utwika ndumuriro uri umuriro niyo mpamvu uyu mwaka wange kuba umuntu usanzwe abantu nibashaka bavuge ngo ufite high expectation aho kugira ngo mfe ntafite expectation nagira iziri high kuko dufite imana ibasha gukora cyane ibirenze ibyo dutekereza mumvugire amina haleluya turi bimenyetso n'ibitangaza mu banyarwanda turi bimenyetso n'ibitangaza ku isi turi bimenyetso n'ibitangaza mu miryango yacu turi bimenyetso n'ibitangaza muri ritorero worship team yacu n'ibimenyetso n'ibitangaza protocol muri bimenyetso n'ibitangaza Hallelujah. Mwicarire Imana ibahe umugisha. Yes, we mbega byiza biri mu nzu y'Imana. Kambabwire. Gukorera Imana erega ni byiza yemwe. Gukorera Imana erega ni byiza yemwe. Ubyibuha umva ugashisha umva. Gukorera Imana erega ni byiza yemwe. Amen. Baba ruvuge ngo ubyibuha wumva ugashisha wumva. Gukorera Imana erega ni byiza yemwe. Hari umuntu numva nshaka kubwira ushobewe. Mubwire ngo amaraso y'umucunguzi. Niyo masa tuneshereza amaraso ko kwa shobora imitimi shobewe amaraso y'umucunguzi niyo masa tuneshereza Hari imbaraga zigitangaza Umaraso ya Yesu mukiza Hari imbaraga zigitangaza Umaraso ya Yesu
zirusha zirusha izindi mbaraga zose izoni za Yesu hari mbaraga hari mbaraga twese hamwe mbere ko twakira ijambo zirusha izindi mbaraga zose izoni za Yesu mbaraga Baraka zimirizindi zigitangaza Baraka Baraka zigitangaza Oh yes Tagushima mana kubwabantuje kubuhora Tagushima mana wanakasose Isoni sa Yesu ari baraka Shuti yanjye inkoni yawe igiye kurabya muri uyu mwaka Birashoboka ko iri muzindi inkoni iteranye n'izindi zumye nayo barayirebaga bakabona irumye ariko igihe kigiye guhura n'inkoni yawe ekestile koshilebo haleluya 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 uri mwiza Yesu uri mwiza Yesu uri mwiza uri mwiza inkoni yawe rekirabye muri uyu mwaka elebo sile keshile kosoto honi yawe irabye nkuko bimeze mu kubara 17 16 ukuntu imana yabwiye Mose ngo bwira abisiraheli baguhe inkoni babwire baguhe inkoni buri wese azana inkoni ye nawe zana ibyo bintu bisa nk'ibyumye zana ibyo bintu bisa nk'ibyakushobeye bihe Mose ribosi tekelebo bizane bizane Imana ibwira Mose ngo bwira abisiraheli bazana inkoni igikuru nuko ufite inkoni yawe ibyo ubona byashoberanye bizane ako gahinda kazane uko gushoberwa bizane ayo madeni yazane izo ngwara zizane ibyo byose bizane Imana iramubwira ngo bwira abisiraheli baguhe inkoni ngo kandi buri miryango yose kwari 12 ngo buri muryango wose uzana inkoni buri muryango wose uzana inkoni buri muryango wose uzana inkoni ariko Imana iramubwira ngo Mose nibigera ku nkoni ya Aroni wandikeho izina rya Aroni ku nkoni yo kwa Lewi wandikeho izina rya Aroni birashoboka ko inkoni zije ari nyinshi ariko ku nkoni yo kwa Lewi nubwo kwa Lewi ari benshi nubwo kwa Lewi hari amazina atandukanye ariko ku nkoni yo kwa Lewi shiraho izina rya Aroni izina rya muri 22 ndaryanditse imbere y'Uwiteka oko sitekeshe tonobo izina ryawe reka ryandikwe Haleluya ntabwo bazongera kukunyaga umugisha ntabwo uzongera ntabwo bazongera haleluya ntabwo bazongera kukwiba ntabwo bazongera kuyobya ibyawe ntabwo ibyawe bizongera kuba devier rebrosite uvuka Uwiteka Imana ikubwira ntabwo bizaba devier Yesu we Yesu we Haleluya ndandika izina ryawe pastor nzamwita izina rye turaryandika kuri iyo nkoni turandika izina rya Bernard kuri iyo nkoni pastor Bernard turaryandika turandika izina rya Edi kuri iyo nkoni turandika izina rya Robert Nyarwaya kuri iyo nkoni turandika izina ryawe turandika izina rya Silas kuri iyo nkoni turandika izina rya pastor Chantal kuri iyo nkoni haleluya haleluya izina rya mama Janet ndaryandika kuri iyo nkoni ndandika iryo zina izina rya pastor papa Epimaque ndaryandika n'umufasha we vuga ngo izina ryanjye rivuga izina ryawe haleluya ni kubera umwanya uri kugenda twakavuza amazina yose ariko amazina mwatuye ndayafashe yose turayanditse ku inkoni yo kwa Lewi izina rya Aroni ryandikwe izina rya Aroni ryandikwe ya haleluya 22 izina ryawe rirandikwe izina ryawe rirandikwe nta muntu uzarihanagura ntabwo urupfu rwarihanagura ntabwo ingwara za haleluya ntabwo byabasha guhanagura iryo zina karande ntabwo yabasha izina rya Yesu halebosi tekeshe niko site limasenderi ya masheri kolobosenderi yaba izina rya Aroni
nimurangiza mubikingirane hariya mushiremo hari indani ahantu babishize mu ihema hari ahantu ubundi hashushe hari ahantu iyo hari imbeho hashobora gukonja ariko hari ahantu hafunze hari ahantu hatari ibyatsi uvuge ngo biramera nta kintu na kimwe ahantu babiteretse hari ahantu bidashoboka nta nubwo zari inkoni zifite imizi muvuge ngo bigiye kugushibuka icyarimwe ariko iko ari 12 bazishiramo ngo bukeye basanga inkoni ya Aroni yarabye basanga inkoni ya Aroni barabye najya nkubwire ngo muri uyu mwaka ibyo watakaje mu myaka itambutse Imana izanye acceleration Imana izanye acceleration baba rahantu uruvuge ngo acceleration haleluya vuga ngo acceleration bigiye kwihuta the next day umunsi ukurikiyeho inkoni ya Aroni yari yamaze kurabya umunsi ukurikiyeho ibintu byabaye ibindi umva mbabwire ni gute inkoni mu munsi umwe mu ijoro rimwe yararabye imaze kuraba ntiyaraba gusa ngo irasambuka bivuga ngo itangira kugira amashami najya mu kanya ko guhumbya umugisha wawe ugiye kugira amashami vugira ngo amena abari hari inyuma avuga haleluya irasambuka imaze gusambuka ngo indodo zawe zigira gute ngo zihishiye zihiye sinzi ko mubyumva uti biri muri biri bimaze ku umva bene ta ndoko ni nkibabyita yes ya ni blossom is a blossom ariko nanone haba iki ya ni zirasha zihiye ni gute ibintu bi donc reka nkubwira amasezerano yawe agiye gusha muri 24 gira mugenzi wangu ya mana ntabwo yahindutse he's still the same iracyari yayindi muri 21 jours turaje ibyagombaga gusha mu mwaka bigomba gusha mu masaha makeya haleluya haleluya witeka abahu mugisha iyi ni vendredi ya mbere y'umwaka pastor turanezerewe mwicarire turanezerewe ibyo twasabye twabibonye turanezerewe haleluya turanezerewe haleluya amashi yacu kanumve niba mwarasenze neza mu cyumba cy'amasengesho haleluya turanezerewe yo turanezerewe haleluya turanezerewe ibyo twasabye twabibonye turanezerewe haleluya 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 Iyo umuntu ari mu mwuka yumva neserewe Iyo umuntu ari mu mwuka yumva yaruka umva nkubwire Imana irambye nkubwire wari wararangaranywe nkuko Kalebu yayibagiranywe Kalebu muzi ko umwaka ushize muri divine replay go for your recorded promises twavuze ijambo twagira ngenderagaho ko Kalebu yagize gute ese mwibagiye ibyo muri 2020 mwabyibagiwe ko Kalebu yibagiranywe Yosuwa bagwanye hamwe Yosuwa bafatanyije aramwibagirwa ajya gutanga ibibanza ariko icya Kalebu arakibagirwa ariko uyu mwaka Imana ije kukulokaliza gira umuntu umbwira ngo you deserve it Hallelujah uradeserving ibyiza umusaza mu myaka 80 pastor yakubisemo jeans musaza witwa Kalebu kuko barwanya akiri umusore hashira imyaka irenze 40 amwibagiwe vraiment aravuga ati ariko reka ndeye ko bikemera ashizemo sur mesure o pastor akubisemo icyo bita sur mesure asanga biracyagize gute biracyemera gira umuntu umbwira ngo wisaza ongera wambare inshuti ongera wirimbisheho gatoya wisaza We saza. Hey! Pastor, jewe sinkeneye kujya kuri Kalebu kuko iyo ndebye Mandela nkareba imyaka yafunzwe 20 n'ingahe bashangwa saze bashangwa ntazabe president bakaba ngo turamufunga Mandela zavayo amenyo yarashize ariko umusaza aranga ariko mwavuze ngo amina mbabarira uvuge haleluya abantu Imana igiye guha umugisha none afite positive attitude
niba Caleb ntabwo twagize gute ntabwo twaturanye ariko Mandela wewe twaramubonye kuri CNN Mandela twakurikiranye makuru ye Mandela byabaye muri generation yacu yamugenze ngo in our generation yari bintu twiboneye ibi bintu mwamba amina ko numva ibi bintu Imana iri kubima yego twibi nibyo twiyumviye amen hallelujah muzehe muzehe umudamu araruha umudamu araruha ari ara compromising ariko muzehe agumaho muzehe arafungwa minyururu mu byo buri physique ayako yanga ko ibitekerezo byo bifungwa yangwa ko ibitekerezo byo bifungwa kugeza ubwo yasohotse umusaza sohoka rinzobe ako murabyibuka umusaza sohoka kubita dance hey Mandela uyu mwaka Sur mesure, sur mesure. Yeah. Ziyuko nacyo nzaba nzaririmba uyu mwaka nzaririmba Yesu mwami yakoze ndi kumwe n'abawimene uru uyu mwaka turimo Bazagira ngo ndacyari wawundi we umusumwe nzagenda bambure bazanagereza muri korari umusumwe nzajya muri misiyo bambure atakambane haleluya Bazavuga ngo yubatswe ryari we le bosele ko nta fundraising yabaye byagenze bite ya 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 ay ye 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 Yesu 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 Yeah, hallelujah. Mani bahumugisha. Mani shimwe. Mani shimwe. Gitangaza cyaho kigeze ku irembo haleluya ku irembo ari ku irembo yesaraje kandaraje kesaje se ku irembo mureke twifate Dance. Amen. Dance. Mana harabikuye mu manza. Hari abantu bari hano n'abari kure bari mu manza. Imanza batashoboraga kwivanamo. Ariko Uwiteka Imana irambiye ngo ikuye abantu mu manza. Amen. Hallelujah. Hari abandi bakabiri Imana irambiye ngo wisyarazanye igipapuro ageze ku irembo ryawe ariko ahuye na Yesu ku irembo ryawe Imana ishimwe Haleluya
ndababwiza ukuri imana ikuyeho imanza imanza nicyo kintu kibi bibiliya yavuzeho iravanga nuwe n'umuntu akurega ngo ujye ugerageza umusange mu kemuri ibibazo hakirikare atara kugerana mu rundi rwego Imana ivuga ngo umwiteraniro ngwikuyeho imanza twagakomeye Imana amashi imanza hari abantu bafite ibirego Imana ikuyeho ibirego ikuyeho ibirego mu muryango wanyu hari abantu bariganyijwe ibibanza hano bamaze igihe bari mu manza ariko ndakubwiye ngo ukurega agiye kugushaka witeka shimwe witeka shimwe imanza zivuyeho Imana ikuyeho imanza Imana ikuyeho imanza hari abantu Yesu ashimwe hari umupapa dusengana urubanza bari bamukatiye bamukatira uyu mwanya ashobora kuba ari muri diaspora nta urino ajya aterana ahangaha bari bamukatiye miliyoni ijana na mirongo icyenda numva umwuka arambwiye ngo mbwire abapapa bari aho hafi ngo hari ibintu bimurega bajye kumukarabya mu mutwe si kenshi nkunze gukora ibimenyetso by'ubuhanuzi ase ni gute wabwira umuntu uri kukureba gutya bamaze kumwemeza ko agiye kuyishura atanayafite ukuvuga ngo bajye kumukarabya mu mutwe ngo bagire bate noneho arangije imana irambwira ngo mubwire ko ayo 169 izo miliyoni we bagiye kuzimuha ukuvuga ngo we bagiye kuzimuha pasta barazimuha yararya rwose ko ganda yaje papa yara yari ndaba mama papa biri kwa byagenze gute nari mvugura urima njye ngo vraiment no kuri vraiment narayariye imana yabikoze neza bene data nawe ugiye kurya kubyawe amen imana ni nziza mwicarire mama precious imana iguhe umugisha ubu dufite ibintu byinshi sinzi mama icyambere waruri smart muba mama nzi ku isi bari smart mu mutima mu bitekerezo n'inyuma ubamo yeah I love you personally urabizi uri umubyeyi mwiza cyane rero ikiva muri wowe n'ubundi kigomba kuba cyiza ndashimira imana ko muri wowe havuyemo precious akavamo pleasant akavamo praise abana badafite umutima utanduye mbega na nyina na se bose mbega ibintu byose birimo Yesu imana simbizi namenye impamvu twebwe tujya turwanagwana nuko tutahereye no muri muri sano wewe wakijijwe uri muri Yesu ashimwe cyane amen Yesu ashimwe rero ni ukuri ni kuri baratekereje umuntu kuri iyo myaka abanyabujumbura ntimubizi ko ababyeyi babaga bafite ikirahuri cya byeri kinini iruhande hari akarahuri ka byeri gato k'abana ariko mwavuze ngo amina Yesu ashimwe cyane tujya twemera tugwane na karande dore ko tuguma kurwana n'ingaruka amina ni ukuri imama imana iguhe umugisha cyane ushimire papa ushimire famili kandi uburyo waje kubikora gutya nka culture y'aba women wa represents aba women uhagarariye aba women benshi bashobora kuba bari hano ariko bakorewe ibyo bintu ariko batarahagarara hano ariko waba ijwi rya benshi muri uyu mwaka imana iguhe umugisha imana iguhezagire tuzabakunda kandi tuzakomeza tubakunde ntabwo tuzajya tubahararuka kuko urukundo rwa Kristo muri twe ntabwo ruhararuka njya numva abantu ngo bahararutse iyo Kristo akikurimo ntuhararuka imana ibahe umugisha rero tuzabakunda nagira ngo munkundire mbabwire ko dutangiye iminsi 21 yo gusenga kwa mbere kuva saa kumi hazaba hakinguye abantu bakaraba ariko amateraniro bataratangira ariko saa kumi n'imwe n'igice nk'uko bimeze uku tuzaba dutangiye amateraniro n'abari online saa kumi n'imwe n'igice tuzaba dutangiye kwa mbere itariki icumi z'ukwa mbere ejo bundi ni iminsi 21 ya Daniyeli twakababwiye byinshi tuzabisobanura ariko ku mwanya wagiye ndiho ndihuta n'amasengesho wigomwa Daniyeli yaravuze ati nigomwe ibintu bihumura neza simvuga ngo uzase nabi ngo udahumura neza ni mu mwuka Yesu ashimwe cyane tazaza udafite fresh air haleluya ya ati nigomwe ibintu bimwe nigomwa za vino nigomwa ibintu by'agaciro nta meat nafataga hari ukuntu rero ushobora gufata ukareka ukigomwa ikintu ukunda mu minsi 21 ushobora kwigomwa inyama niba zikubase
ariko niba utabishoboye wajya ukarya nimugoroba ukiriza ariko ukagafata nimugoroba amen sashimwe iwacu twari tuboshwe na koka iwacu mama kabeza arabizi yari imoboshe nange imboshe dufatanye turanayikunda ariko tuba tuyireba nkibambwe muri 21 amen nurusenda rwari rutubase cyane wagirango twa dufatanye sano n'aba Nigeria ariko imana ni nziza sinzi ikintu wowe ukunda nge ntabwo bijya bingora kuko sinjya nkunda inyama cyangwa se ibintu birebire nshaka kuzibona nkizibambwe aho giye nkunda udushimbo buryo giye nkunda udushimbo noneho turimo amavuta y'inka yewe ntabwo ngoye nkunda imvange yesu ashimwe ariko mani ntabare urye imvange zo ntituzazifata nuko rero iminsi 21 tuzaba turi mu masengesho tuzatangira itariki 10 kugeza mubari iminsi 21 flyer muraza kuzibona hanyuma rero ukuntu tuzabikora kugira ngo tuwihute icya mbere ni uko dukurikije amabwiriza mwese muri murareba nk'uko leta ibisaba niko tugomba kubikora baradusaba yuko duterana yesu ashimwe twarabaye fully vaccinated hari abamaze kutwereka ibipapuro tufite muri system iyo rero tumumaze kubitwereka kandi tumwaratwetse na certificat turabandika tukandika na biriya bintu byose tuba tubifite hano hanyuma rero yuje kuko tuba dusanzwe tubigufite turabireba tukabireba neza ariko nanone uri umushitsi nawe uremerewe kuza ukabana natwe mu minsi 21 ariko uri fully vaccinated ni ukuvuga ngo warabaye vaccine mu buryo bwemewe nta butari ariko nyabwo amena warabaye warabonye ebyiri twebwe twakira babonye ebyiri amen nuko mutubabarire tugomba kubaha amabwiriza kandi tukabyitwaramo neza kuko itorero ryiza ryubaha imana ariko rikabasha no kubaha ibisabwa kugira ngo tutagira abo tubangamira sibyo imana ibahe umugisha imana ibahe umugisha hanyuma hari ikindi kintu ushaka gutangaza neza ikintu ushaka gutangaza neza nuko murabizi mwese arabari hafi n'abari kure murabizi yuko twandika ku maforums young mothers godly mothers na hehe ariko bene data mu minsi 21 turashaka kugira ngo inyota nkuko imparakazi hagizwe no gushaka imigezi hari abantu bari muri aya masengesho rero ntabwo twafata ngo twandike abantu bamwe bibukinze mbere abandi bajye babura ikintu rero tuzakora muzajya muza guterana hari open hanyuma abantu biyandike nkuko bisanzwe hariya 30% nimara kuzura hari abandi bahari ubwo ubutaha wenda nawe wahita wihuta gutyo mukenda musimburana ariko hazaba hari open ntanu tugiye kubyandika ngo tubukinge mu minsi 21 ahubwo uko haje mbere niko tugusavinga uko umwanya uhari niko tugusavinga kugira ngo hatagira umuntu n'umwe uzabangamirwa rero turasaba ari n'abanyamuryango ba Women Foundation na Noble Family Church n'uzo ugasanga huzuye ntuzarakare uzahita ujya online ubu umukristo mwiza hanyuma ubutaha nabwo uzinduke imana iguha umugisha ariko ntimuzazinduke buri munsi kugira ngo mucure abandi ariko nagira ngo nseke gato murakoze cyane imana ibahe umugisha turabashimiye turatangira ku kwa mbere dukomeza amasengesho hanyuma amasengesho yo kwa kabiri y'abagore aba buri mugoroba y'abadamu twayimuriye kwa gatandatu tuzaba dufite sessions muri 21 days za healing twayimuriye kwa gatandatu ya kuva saa yine kugeza wenda saa saba imana ibahe umugisha kuva saa yine kugeza saa saba rero tuzareba uko tubikora kugira ngo buriya hari na time ya healing abamama bashaka kuvuga ugasanga wenda ibintu baro baravuga bimwe ntabwo ari ibintu twatanga online kubera impamvu z'uko biri personal icyo gihe tushobora kwiyaranja sinzi ukuntu bazabikora muri administration bashire nko kuri zoom abanyamuryango bashire nko kuri zoom bajye bumva ariko ibindi apostle azavuga nta kibazo gena Yesu twaremeranyije nzajya online jyewe imana ibahe umugisha murakoze imana ibahe umugisha genza abandi online ariko abashaka gushima batari kuvuga murabona iyo hari healing sessions ntabwo byoroshye kuhealinga abantu bakureba murakoze